Yawe ni uko utazi ibyambayeho wowe. Ubwo nari mvuye mu rugo nerekeza i Kanombe ku kibuga cy'indege, ngenda nihuta, umutima wenda kumvamo, wenda kunyomokamo bimwe bya nyuma. Ubwo nari mfite ubwoba, nzi ko ndasanga indege yansize. Ubwo mba ndahageze, mpageze indege ya mbere iba iratambutse, ndayireka irikomereza kuko nabonaga iciriritse. Iya kabiri ngiye kubona mbona iraje impagarara imbere, ndayireba, ndayitegereza cyane, maze iba irahagurutse. Ihagurutse, maze numva ngize isoni kubera ko nari nambaye agapantaro k'itisi kamfashe, nkomeza guhagarara ahantu hamwe kugira ngo batarinshishamo, kandi kuko isasu bari kurinshishamo kuko nabonaga hari imbunda. Ubwo mba ndamwegeye, ndamubaza ni se ko numva nshaka koza imbunda, ntabwo wampa nkayoza ko numva mbishaka? Umusirikare kaza arandeba, azunguza umutwe, numva ngize ubwoba n'isereri, ngira ngo agiye kongera kurinshishamo nanone. Arambaza ati: "Niko se muhu, ko mperuka waje gutega indege, wayitegereza ikaza yenda ahari ko yagushimisha?" Ndamusubiza nisigaho wivunika rwose, nta yindi ndege nkeneye usibye wowe. Ati: "Ndakwiyamye muhu, aho kugira ngo nice akazi kanjye, nagura icupa rya Heineken nkarisoma, namara kurisoma nkarisoma kandi rikankorera akazi neza." Sha, numva ndatunguwe ku mutima, nenda agaswingingiri. Uyu ni we Emery Nishanga bavuze, abandi baramwiyitirira. Numva ashaka kunkuramo amagambo, ndamwihorera, ndikwamira, nihagararira aho ngaho. Mu kanya gato numva phone yanjye irasonnye. Isonnye, ubwo mba ndayitabye. Nyitabye, ntega amatwi neza ngo numve umuntu uwo ari we. Numvise neza, numva ni Imana, mba ndayikupye vuba vuba. Umuvandimwe twari kumwe arambaza ati: "Niko se papi, ninde wari uguhamagaye?" Ndamubwira ati: "Ni Imana yari impamagaye sha." Ati: "None ko utayitabye?" Ndamusubiza ni nawe niguhamagara uzayitabe. Yibivuga ibiramuhamagaye. DJ Brian we, ihute hano kuri RIB, bagenzi bawe bavuze ko nawe ucuma kuri za biswi zituma musinda mukibera mu isi y'amafuri. DJ Brian barayitabye. Ati: "Se ntimubizi ko nabatijwe?" Akuramo telefone ye, yerekana akavideo ari kubatizwa. Imana iramusubiza ati: "Niko se DJ Brian we, kubatizwa no kunywa urumogi bihurira he?" Brian ati: "Shwi da, mupime Emerine na bagenzi be, nibo bakunda kunywa Heineken." Ubwo barabapima, babapimye basanga urumogi ruri hafi kumera mu nda. Brian bararokotse gutyo, aritahira. Nanjye ubwo nari ndaho hafi ntegereje ngo batange uburenganzira bwo kuyifata. Umugabo wari ufite ijambo muri ako kanya, amarangamutima yarazamuka, ati: "Harimo abagabo 12 babyibushye, batanu ni abanjye, abasigaye mwirwaneho." Ubwo mba ndarisimbukiye, maze mba ndaricakiye, nkuramo cya Mützig kinini sha, hasigaramo eshanu, ndagotomera, ndagotomera cyane kuko numvaga mfite icyaka. Agapantaro nari nambaye kaba karamfashe, numva karambangamiye kuko nari nangiye kuzungerera no kuzubara, mfata umwanzuro wo kuyitahana. Ibaze nawe aho nari ngeze ku gutekereza kuyitahana, nemera kuyitegera kubera ko numvaga nshaka kuyisoma. Ubwo turagenda, tugezeyo nyisaba ko yafunga amaso nkayereka agasurprise cyangwa se agasurprise nari nateguye. Ndayibwira ni wowe funga amaso uryame mu ntebe, ndakubwira urebe gift naguteguriye. Akimara gufunga amaso, ndamutungura mba nyishyizemo, numva atangiye gutaka, ntangira gukeka ko nshobora kuba ndi kumubabaza. Ubwo ntangira kuyihatiriza gake gake, gake gake, ararira cyane, maze mba nyikuyemo. Nyimukuyemo ndamubaza: "Niko se chérie, kubera iki wari urimo kurira?" Arambwira ati: "Iyi nkweto waguze ntabwo inkwiye. Ubusanzwe nambara 40, none wizaniye 35. Wumvaga irajyamo koko? Uyisubizeyo bakuguranire." Ubwo bukeye bwaho mu gitondo ya nkweto nyisubizayo, ngezeyo ndabasuhuza: "Nimwaramutse neza, ndashaka munguranire, nijoro nasinze mbasaba orange munyihera tonic, none umusheri yanze kuyinywa." Baransubiza ngo: "Wowe ntago uzi ubwenge petit, ubutaha uzashaka ivide, niyo cadeau igezweho y'abakobwa."